turabasuje kandi tubahaye ikaze mu isomero rya Family Pillars. Igitabo dutangiye cyitwa Things I Wish I Had Known Before You Got Married. Ibintu nakabaye naramenye mbere uko dushakana cyanditswe n'umunyamerika witwa Gary Chapman. Impamvu nahisemo iki gitabo rero. Iki gitabo ni cyiza cyane kandi ni cy'umuryango. Ibirenze ibyo kireba abantu bose, abadafite aho bakundana, abafite aho bakundana, abenda gushaka ndetse n'abashatse. Kandi nubwo cyanditswe n'umunyamerika ntabwo kiri kure y'umuco nyarwanda. Bibiliya iravuga ngo ubwenge nibwo bwubaka urugo kandi rukomezwa no kujijuka. Ibyo biri mu Migani igice cya 24 umurongo wa 3. Ndababwiza ukuri, iki gitabo kirimo kujijuka kose cyangwa se kwinshi. Ubwo nari ndi gusoma iki gitabo nagendaga ntangara, kumwe umenya akantu ukajya wumva kumbe nibi nabaga ndimo. Nababeshye, mu bitabo byinshi nasomye uyu muntu sinzi uko namuvuga, ariko iki nicyo gitabo cyiza kirimo ubuzima bwa buri munsi, ibintu duhura nabyo mu rugo, byinshi biri muri iki gitabo. Ikintu cyankoze ku mutima noneho rero ari nako gashya numva nabonye mu bitabo byose nasomye. Urumva sindasoma byinshi cyane, ariko hari ibyo nasomye byibura. Nabonyemo nicyo gitabo nabonyemo ibijyanye n'imibanire y'abageni n'imiryango bashatsemo. Sinzi niba byumvikana, bya bindi twumva ngo mabukwe ibi n'ibi, muramukazi wanjye ibi n'ibi, abo kwa data bukwe bimeze gutya, ababyeyi b'umugabo wanjye cyangwa se b'umugore wanjye bimeze gutya. Ibyo bintu iki gitabo kirimo umuti, nicyo gitabo cyonyine nabibonyemo babijyamo neza mu buryo bwimbitse, bakabisobanura neza. Mana nyagasani. Ariko nayo cyanshimishije nanone ni uko nabonyemo ibintu byinshi bisa n'ibiganiro nakoze biri kuri channel yacu ya Family Pillars. Kandi ibyo biganiro narabikoze ntarasoma iki gitabo, naratangaye. Ubwo rero nucikwa n'iki gitabo ntuzandenganye. Maze imyaka myinshi numva ibibazo bibera mu muryango, yaba mbere y'uko nshaka na nyuma y'uko nshaka, n'uyu munsi ndacyabyumva. Ariko nasanze y'abashakanye baba barasomye iki gitabo batari kuba bafite bimwe mu bibazo bafite uyu munsi. Uzi ko iyo urebye neza usanga hari ikibazo cyazunze umuryango, kandi ari akantu gatoya. Niyo mpamvu bakunda kuvanga abantu bapfa ubusa cyangwa se ngo impamvu ingana ururo nyine ni bwa bujije. Ariko ndakubwiza ukuri ko ibintu biri muri iki gitabo ni imiti y'utwo tuntu, utwo nyine utwo tuntu dukura tukaba tunini tukatutumba kugeza ubwo hajemo n'ibindi byinshi bitari byiza. Simvuga gutya ngo wumve ko iki gitabo cyonyine gihagije. Oya, igitabo kimwe ntigihagije mu mibereho y'abashakanye. Niyo mpamvu tuzabasomera n'ibindi byinshi cyane, ariko iki gitabo ntikigucika, urabuhombye noneho abantu batarashaka. He, iki gitabo ni umuti ukumira ibibazo byo mu rushako byinshi cyane. Murakoze, mukomeze mugire ibihe byiza. Nuwimpaye Kanyana, naho ubutaha.